Siko kazi wahisemo se? Yego boss. Ngaho mfoto. Amaso ntuyabure. Amaso. Amaso. Yazane. Ngegera neza aramba. Boss. Wayabonye? Ishyura tuve mu bintu. Ibintu byarakomeye, ariko ni gute kamera indumbana koko? Eh? Kamera indumbaniti, kamera indumbaniti. Uzi ikintu ngiye gukora? Ikintu ngiye gukora, ngiye gukamera abantu ubujura. Ubu natangiye sasa, ubu natangiye akazi, natangiye. Umeze neza? Amakuru se? Bafotoye. Ugiye kuvuga ko mutanyishyura se? Ariko mwabaye muti. None iyi kamera yanjye nayiguriye ubusa se? Urabizi si icyo wayiguriye aho? Ni ukuvuga maranyishyura amafaranga 500. Yo kumaza iki? Yo kumaza iki? Twakubwiye udufotore. Ngiye gushyiraho n'indi shyira. Umva, abaye 1000. 1000. Ntayo tugu. Ya mbere ndayakora, ay'inzu ndayabonye da. Kwicara mu rugo rwose ntacyo bibazo. Kare koza se ubu mbibuye nkaza njya nkajya nza hano. Ay'inzu ndayabonye da. Ay'inzu ndayabonye. Umeze ute se? Umeze ute se? Aha, mumeze mute? Yewe mwese ukora agafoto. Komera komera. Uraho neza. Ndaho ndaho. Urakomeye. Ukomera nawe. Navuga no kuri kamera. Umva rero. Sasa rero mu ceceka aho ngaho. Amafoto y'amafoto ane mwishyura. Iki? Amafoto ane. Amafoto ane? Iki? Amafoto ane, amafoto muri Ifoto nanganye. 500. 500. Dore nakoreye umuntu umwe amaye 500. 500 kwande. Kandi mufite angahe? Yose adufotoye. Igihugu ukoze iki? Iyi foto amafoto. Ahubwo wowe uratwishyura kuba udufotoye. Ntabwo uzi ko gufotora umuntu mutabivuganye. Umva mbabwire se, umva twumvire. Uratwishyura. Ndabishyura ibintu bimeze. Ariko buriya rero, Twegera be. buriya njyewe Zoom ingabana mu maso kugaragare ko ndi gukina. Uratwishyura. Buriya rero babwije ukuri ngo ndabishyura. Ariko rero njyewe buriya ndararebye mbona ko ibintu byose byakorwa mu buryo. Umusenzi araducitse wangu. Gute umuntu agufotora ati Birangiza ibyako. Wacu turi abahinzi ariko byaranze, ariko ndabyo moto, ariko barabasha bari no kunyicamwa. Mbonye kiriya kirekire cyari kibarimo cyarebaga nka daragoni mwe. Gikomeye kwa Ivumu. Maze man urasaraga. Urasaraga mwa. Komera boss, mbonye ubwira. Nyine urasaraga. Ongera turebe, ongera kandi turebe, ongera kandi. Nyine banza makandi, makandi. Makandi. Gira se. Akandi. Ntabwo urimo kumbona? Mujye mukamera se. Mujye mukora ibintu bunyamwuga. Gira ariko foto. Kandi amaso ntuyabure. Amaso ntuyabure. Niyo mara boss, ibyo nkubwiye hagarara neza. Nyine foto. Si akazi kawe. Gira. Siko akazi wahisemo se? Yego boss. Ngaho mfoto. Amaso ntuyabure. Amaso. Amaso. Yazane. Ngegera neza aramba mu gihanga. Boss Wayabonye? Ishyura tuve mu bintu by'igendera. Ishyura. Samwa ibi bintu bikorana umwuga. Ibi bintu bikorana umwuga. Reka nkwereke. Nyereke. Wabona ntungutse Reka umutera. nkwereke. Nawe uzi gukamera se? Mujye umva, mujye mubikora mubizi neza. Reka nkwereke rero. Uza ahantu ugiye n'igihe ukamera. Ewe data we. Njye nize gukamera, naragiye muri saraye, ndagenda njya muri sogonderi, banza. Yego madamu, oya. Cyangwa ni nyoko wa nyoko wa kigo, ni nyoko wa nyoko. Oya bosi. Ni nyoko wa nyoko rugo. Ariko nyigisha. Ngiye kukwereka positeri. Positeri. Andika 7. 7. 7, 7, mahero, andika 7, agira 7. Bosi, ntabyo nzi. Nanjye barampamagaye. Baraguhamagaye. Ariko ndaje nguhe we, ndaje nguhe 7, ntabwo uyimenya. Uwo mfite. Wabigize umwuga gusa? Yego bosi. Zayo mbabona mutari abanyamwuga. Ha? Ese bosi, ufotora ngewe? Wijya. Igira hino. Aho ngaho, aho, aho, aho. Akanya ko gafotora neza. Reka nze nkwereke. Ibintu ngiye ntazi kubifotora. Reka nze nkwereke. Nze nkwereke. Yewe umva, ngarura kamera sha.